nakubona sinemeraga kabeza babaho nagize ngo ndi kurota umugani kera naciwe ubwiza bw'amashira cyangwa inkuru ya kanjogera ubwiza bwawe ntibwashiriro you're my African mama the one in a million yeah baby you're the queen of the seasons queen of the love yeah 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 baby yeah baby got it Itsinda Emba Voice ni itsinda rigizwe n'abasore batatu Mozi, Kenny Sol and Billy tukaba twarahuriye ku ishuri ry'umuziki ku Nyundo ubwo of course twese twiga ku ishuri ry'umuziki ku Nyundo twahuye twiga mu mwaka umwe twese turi abaririmbyi turi abavokalisti kubera ko ku ishuri hagenda hari amakategori atandukanye ko twese twari tujyanywe n'ijwi ariyo kose ya Chili Principal tujyanye nyuma twaje itsinda rya Sauti Sol ryari kuza hano mu gihugu cy'u Rwanda kandi twararikundaga turavuga tuti nta kuntu twakora cover y'indirimbo yabo tutarakora groupe turangije nta kindi cyabayeho twaricaye duhuza amajwi dukora cover y'iyo ndirimbo yitwa Shake Your Bamba tuyikoze turayaplodinga ku rubuga rwa Instagram nyuma nibwo tuyibataga inzo barayikunda cyane cyane noneho barafite gahunda yo kuza hano mu Rwanda bahageze baravuga bati barifuza guhura natwe duhura nabo tutora na performingana kuri stage imwe baratwerekana nyine bavuga mu Rwanda hari Imana ikomeye y'abana bahuza amajwi baririmba neza kandi bagakora mu buryo bwa capella kuva icyo gihe rero dusubiye ku ishuri nibwo twagezeyo abantu batangira kutubwira bati mukore groupe muraberanye amajwi yanyu arajyanye mukore groupe nyine muri we ikintu byanyu byatera imbere nibwo natwe twicaye duhuza umugambi turavuga tuti bibaye byiza twakora groupe tugakomeza twese turabyumvikanaho fata umwanzuro wo gukora groupe Yemba Voice. Oh yeah, je veux danser mama. Yoga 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 mama. Shake it out down to disco. Chinigwa chiniki wuno. You my fire, my fire. Nakupenda, hey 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 na. I wanna see the ladies lose control. So tiny mom, give it to me, give it to me, baby, passionately. Yeah. And I leg your mama, wama nyanda kuyanza yo mafaya my desire, nakupenda. Yemba Voice. Twari dufite amazina menshi twahitamo ariko twumva Yemba Voice nibyo ridukwiriye bitewe n'uko turi abaririmbyi kandi turirimba dukoresheje ijwi bishatse kuvuga ngo Yemba bisobanura ririmba Voice bigasobanura ijwi Yemba ni mu rurimi rw'Iringala impamvu twahisemo izina navuga ko ritari igira inyarwanda twashaka yuko tugira izina l'international kandi noneho rigaragaza umwimerere wacu w'uko turi abanyafurika nako tudakoresheje izina rya kizungu cyane twakoresheje izina ry'ikinyafurika bituma rero duhitamo kuba twakoresha Yemba Voice nk'izina rya to blandinga hano mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu ku rwego international nyuma rero twatangiye gukora ku giti cyacu nka Yemba Voice dusohora indirimbo ya mbere yitwa Ntiruzashira ntabwo yamenyekanye cyane ariko nyine ntitwacika intege abantu bakatubwira muririmba neza tuyikorera ama interview no mu bushobozi buke twari dufite nyuma nibwo twakoze African Woman iba video igira video nziza igira audio nziza ku rwego rwadushimishije African Woman navuga yuko ariyo yatugiriye debit yayo yari nziza cyane kubera yuko yatumye tugera ahandi hatandukanye hatumye abantu benshi batumenya nyuma nibwo twakoze indi yitwa Uzanyumva ari nayo twazanye uyu munsi nayo dufite amashusho yayo njye nitwa Ruzima Bill ndi umwe mu bagize itsinda Yemba Voice mu bahungu batatu bagize itsinda Yemba Voice Uzanyumva ni indirimbo urebye yagiye igorana mu misohorere yayo
uburyo navuga kuri uzanyumva ni indirimbo twicaye hamwe twese turayandika buri wese afiteho igitekerezo kandi kigiye gikomeye afiteho uruhare rukomeye cyane yaba mu myandikire yaba kuri melody yaba umucuranzi wazanye melody no muri Yemba Voice no umwe mu barimbyi bagize Yemba Voice rero twaricaye uzanyumva yaje muri yavuye mu ndirimbo zigera nko kuri eshanu twari dufite zitarasohoka n'ubu dufite ariko ni indirimbo twagiriye icyizere yuko yazisanga African Woman ni ruzacira ku isoko ryo mu Rwanda cyangwa isanga iyikurikira bitewe noneho byatuguriye nuko African Woman hari izina rimwe hari izina rindi yari itangiye gufata uzanyumva yadufashije kuba twayibonyemo icyizere cy'uko ishobora kunganira African Woman mu buryo bwo kugira ngo abanyarwanda bakomeze kwishimira ibikorwa Yemba Voice irimo gukora. Uzanyumva rero ni indirimbo twakoreye kwa Bob Pro yakozwe n'umproducer witwa Bob. Video yayo, amashusho yayo yakozwe na producer Faizo afatanyije na African Art. Y'amazina yanjye banyita usanga nk'uno Norbert y'ababyeyi bamaye. Kibuhanza benshi bakunze kuba bazi ni Kenisa abantu batwinspiring ni benshi nyine bitewe n'umuziki uri mu isi twagiye twirifera cyane kuri Westlife Boyz II Men no muri Afurika nka South Soul abantu twagiye twumva imiziki yabo cyane abantu nk'abo ngabo nibo twagiye dukurikiza ibihangano byacu imishinga ya Yemba Voice yo ni myinshi uko turacyafite urugendo rurerure dufite kugera kure nk'aho abandi bagiye bagera ntabwo duhagaze dufite amakorabo menshi indirimbo zacu nyinshi zigiye gusohoka z'abanzi bagiye batandukanye no kuba twakora cyane kugira ngo tuzabashe nyine ku batari n'intumbero yo mu Rwanda gusa no kugera na hanze bakatumenya tukamenyekanisha igihugu cyacu Ingoma nizivugire n'amakondera itikime